Ubyumva? Ariko niba bakora bagashyiraho amatafari 5, wowe ukaza gukora 2, bizakomeza bizamuke, ariko ntibizazamuka nk'uko byakazamutse mwese mukora mu buryo bumwe. Niba wararemwe, nemera ko Imana yaturemye, uremwe ko yakuremeye iki? Ugiye kubaza ko nakuremye wowe wamaze iki, wavuga iki? Urabyumva? Icyo nshaka kuvuga ni uko Imana yakuremeye kugira ngo ukore ibyo ishaka, kandi ibyo ishaka no gukorera abandi. Ntabwo ari ukurya gusa ngo nurangiza upfe, kurya no kwanduza isi warangiza ugapfa. Urumva tudapfuye gusa? Urabyumva? So rero ubundi mu by'ukuri icyo dushinzwe cyo nkamwe mw'urubyiruko mwagakuze muvuga muti kuko none ko nabonye n'amahirwe aya n'aya, nzayakoresha ni kugira ngo nanjye ngire ubundi hari ibyo twita legacy mu Gifaransa, ngira ngo umurage, ngira ngo mu Kinyarwanda umurage wawe uzaba uwuhe ku gihugu cyawe? Ndavuga mwebwe sha mukiri abasore bato, icyo ugomba kuba utekereza. Iyo utekereza utyo rero ugira akamaro. Urabyumva? Akamaro kawe ntabwo kangana n'akundi, kuko muratandukanye muri make-up n'ibindi byose n'ubushobozi, ariko imbaraga zawe zose wazikoresheje mu bushobozi bwawe, ukora ibyo ukora kandi bikagerwaho. Icyo gihe mwese murubaka.